abantu mwese mwagiye mwita kuvuga ngo ngo mutesi ngo no mugabo wa gatatu ngo no mugabo wa kangahe ngari abandi ni afite uburenganzira bwo gushaka nabagabo 10 ibyo mwiha kuvuga ngo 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 ibyo ngibyo ngo kane ni kwakuze ngo yabiretse gukura niki se kubera iki mwumva mutesi atakishimye ngo arashaje ngo nabanye ko se ngo yabakobwa arashaje se ni nyina wabanyoko umugore wawe numwe imana yakuremeye gukorega buriya mukuremwa kumugabo bibiri bivuga ko imana yamusinjije kamukura mu rubavu none se yigize kuramo imbavu nyorubavu kuye mu rubavu none se byuko zanje sigeye zinjya none se byuko abagore basara nako yes abagore basara bo mwami ibyo byavuye imana yakuye mu rubavu niko batubwira imuremera umufasha ntago yigeze kuramo imbavu ngo imuremera abafasha ntabwo rero sigewe sindabibona sindabonaho umugabo w'imyaka 60 yashatse umwana w'imyaka 20 kuko nta nubwo kubasezeranye byakunda kireke yagize 21 ariko reka tuvuge nta kiyo amategeko yemera n'umugabo mukuru ngiye mbibona mu buryo bubiri icya mbere abenshi ni uburyo bw'imibereho avuga ati nubundi ndabona nzakenyuka nta kintu ndiho iki gisaza rero gifite amazu gifite ibimodoka gifite imitungo rimwe na rimwe abana be bose barize ntawe uzaza kumubaza ikirekananye mfatire hariya kamfatira nubundi ejo bundi azaba nangutse ugasanga gusa kenshi bene aba bakobwa usanga nubundi bafite ku ruhande uko bigenza aterekananye murindira simba teranye n'abasaza banyu ntago ari bose hari abagore babahanga cyane buriya muhi hari umugore muri iyi minsi wankoze ku mutima umugore wa Pastor Theo nta kiganiro yagiriye kwa Sabe amubajije ngo ati mama wa Pastor ati ntubwa mbere nkubonye warakuyemo impeta byagenze bite umugore uzi uko yasubije Jesse karangire mbasuza ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza mwebwe aho muri mudukurikiye muri benshi ndetse mwameze mbifurize kugira ukwezi kwiza tugiye kuzatangira ndetse mbifuriza no kuzagira ngo ku kwezi kuzababere kwiza mbone no kugira ngo nsuze abantu bari mu Rwanda abantu bari hanze y'u Rwanda abantu bari mu bihugu bitandukanye bihani bibi n'u Rwanda tutibagiye n'abantu bari muri diaspora mwese turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho muri benshi tubabwira ngo nyamuneka mujye mukomeza mudusangiza ibitekerezo byanyu kugira ngo tujye tumenya ngo mu nkuru zacu twakongeramo iki twashyiramo iki kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi aka kanya muri kubona kuri kamera zacu turi kumwe n'umumama mwiza w'inzobe usutse ana yakaraba kite ni plante yarya cyangwa aya ntabwo tuse plante n'umusatsi wawe mama mwiza rwose w'inzobe wifuritse dore ko n'imvura imbeho yaje nyinshi Spero aho neza. Uraho neza muhe. Nge mwita mama. Aranyanze abana b'iki giye musigaye mwanga ababyeyi. Twarikujije. Aranyanze kera wajya guhamagara ukambaza ngo meze ute. None ubu ngubu imihanda yaragutwaye. Ese imihanda nyine ko ariyo twiriho tukararaho. Twabaye abanya mihanda. Nakundi tugomba gushakisha. Meze neza. Turaho turamahoro. Nta gikuba. Turaho turashima Imana. Amena rwose. Hari ukuntu buriya abantu iyo bagiye gutangira ngo ukwezi gushyashya urabona ko kuno ko kugeza mu matariki 20 nangahe kurangiye. Aya mezi yabaye ntago yari yoroshye. Ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri n'amezi ajya akunda kugora abantu cyane. Ongeraho kuko n'amafaranga yari arimo. Nibyo nashakaga kuvuga. Urumva ukwezi kwa mbere ababyeyi baba bagorwa n'uko abana bagiye ku ishuri. Abana baba baratwaye minerivare ababyeyi baba basigaye nta kintu bafite.
hakikubitamo kwezi kwa kabiri noneho ya amafaranga abana batwaye hahita hajyamo no gukubitaho noneho kuvuga ngo bazibe cyacyuho harimo iyo misoro harimo ibintu byinshi ugasanga mu byukuri nta kintu abantu bigeze bageraho kirekire gifatika ariko wenda mu kwezi kwa gatatu kwa kurimo ibyiza kwa kurimo ibyiza nakavura dore kaje kandi ngo numugisha nako nakavura kaje ariko nanone ntago ari byiza cyane ntago nako kujya gukunda kuba kwiza cyane kuko kuba ari ukwezi kwegera ibihe by'ibikomere abantu babayemo kuko kwezi kwa gatatu nako gutangira abantu baragerageza bagakora bigakunda ariko iyo kurimo guhera abantu babatangiye ku bajya mu yindi mundo batangira kujya mu yindi mundo mbi kubera ibibazo byaguriye u Rwanda mu 1994 genocide yakorewe abatutsi usanga rero abantu batangiye kwinjira muri bya bihe babayemo ugasanga abantu batangiye kujya muri mundo itari nziza ariko iyo kwezi kwa kane kuvuyemo ngo jyewe ndabivugira ku bantu bakora business kuko ndi mu business woman kwezi kwa gatanu kuzamura usanga nibura abantu batangiye kongera kwiyegeranya gukora ibintu ngo byahindutse byahindutse nawe urumwe muri bo rero yego ubwo nawe ikizere kirekire mu kwezi kwa gatanu nibura nibura icyo gihe wambwira uti waguza agacupa wenda icyo gihe umuntu yakiyandayanda ariko muri aya mezi ntago biba byoroshye n'amazi ngo biragoye nasigaye nabura buri munsi nasaka byose urumwe mu bantu bamaze navuga ngo ni igihe gitoya kuri no mihanda yacu ya YouTube cyangwa se no mihanda yacu basigaye bita ngo ni kuri social media wabonye gute Ambo nago mamaze igihe gito cyane kuko ntangiye kugaragara mu gihe gito ariko mbere nabibagaho mu bundi buryo kagaragara nkoresha uburyo bwo gukora ibiganiro mu buryo buri documentaire cyangwa se iki kuko narabikundaga kuva kera byegeranyo hanyuma kugaragara kuri kamera mbitangiye vuba ushaka ari nk'amezi nka 3 cyangwa 4 babyita ngo wari darabye enga niko babyita ariko ntago byoroshye mu byukuri ntago nakubwira ngo biroroshye birakomeye abantu bambabare kubivuga gutyo n'isi mbonirimo amashyari ni hari tenements gaye narumvishije abantu basigaye bakoresha ngo imihanda yaranyereye yaranyereye pe enyereye nta rukundo ruri kihari nta muntu arabona ko hari byirimo kugeraho bikamutesha umutwe kabona umuntu ishyari ryahagurutse gashaka kubisenya gashaka kugusenya kabona nta mbese reka nkubwire ngo mwahura gatanya kugira ngo sheri ngo bitenge umeze ute ngo narabibonye ibiganiro byawe kandi mu byukuri nta na subscribe yakoze niko gashaka kuza kureba uziko hari umuntu reka nkubwire uziko muri ibi bintu dukora hari umuntu kureba ariko atagukorera subscribe. Ariko se buriya karakano kugakandaho ngenya nibaza. Ahubwo hari n'ikindi bataramenye ngira ngo ntago bazi ko no kukureba bigabura. Babimenye ngira ngo nta nubwo banareba. Uzi ko ahubwo hari uwo nigeze kumva. Ambwira ngo ngiye ngo mashaka no kureba ngo natamunere ngo nago nafungura ikiganiro kimwe nibaza. Ntago banareba n'ikindi wenda n'icyo yavuze. Ikindi kindi kibitera namashyara bamubana. Urebe na intro wenda ikiganiro cy'ikibanze uvuga yavuze kuri ibi wenda. None reka nkubwire byoroshye. Uze kureba abantu bari burebe iki kiganiro twagiranye. Niyo bataba benshi. Ariko uze kureba na subscribe ufite. Ukibaza aba bantu bandebeye ikiganiro baramutse bakoze subscribe. Ugasanga umuntu afite account y'ibihumbi 100 ariko ikiganiro cyarebwe n'abantu 100. N'abantu 100 gusa. Ukibaza se babandi barapfuye babandi byagenze gute no kuvuga ngo rero umuntu ngewe namaze kubona ko ngira ngo hari mu muntu haba mishyari imana imbabarire ntago mvuze ko ako wagira ngo twara karemanwe cyane cyane mu murimo abantu bahuriyemo reka mvuge nk'ibi turi mu byo ku mihanda wa mugara nkuko tujya tubivuga yego sanga umuntu aragusenya cyangwa se kwishimira ibyo wagezeho birimo biramugora cyangwa se wanamubwira hari umuntu nabwiye ntingiye kwa muhire mbona bimubereye ikibazo urumva abantu ntago bazi ko iyo unzamuye nawe nka kuzamura ahubwo aribwo bigenda neza buriya iyo uganiriye n'abakire baturanye n'abakene nibwo uhita umenya kuzamura umuntu icyo ari cyo
abakire baturanye n'abakire eh bise cyo bavuga ngo ubundi ngo address y'umukene n'umukire baturanye no kuvuga ngo ubundi umukire muzima iyo ashaka kugira ngo abone amahoro azamura umukene baturanye wenda shaka kutamuzamura ngo bagere ku rugero rumwe ariko aramuzamura kubera iki kugira ngo uriya muntu yo kujya ahora yishushuna ko abakire bamukikije bamuzengereje buri umukene utuye mu bakire ntago abo bakire bagira amahoro ntago bishoboka kubera ko ahora batuka barakize barirata ayo mahoni y'imodoka zabo aransakuriza umva kandi bavugije radio byana byabo birimo birakina mu byariye byahaze byanyweye ariko iyo uwo mukene bamufashe nabo bakagira aho bamugeza warasenga ragusengera pe ahora basengera nta n'umuntu wabavuga nabi ahora basabira umugisha ahora avuga ati bari abantu n'abantu beza ahora avuga ati iki akantu gato gusa mwamukoreye ko kugira ngo azamure ubuzima bwe ahora basabira umugisha natwe rero iyi mihanda turiho nuko aho kugira ngo ufate umwanya wo gusenya mugenzi wawe fata umwanya muzamure nibura mugenzi wawe ava hari agera hagera bikubera umugisha ariko ibintu by'amatiku duhoramo bya gushakisha amakuru asenya mugenzi wawe gushakisha imibereho ya mugenzi wawe kugira ngo umutege imitego ejo uzamusenye ngiye mbona ni ikibazo gikomeye turimo duhura nacyo pe uvuze ku kantu kitwa ngo amashyari nkahuza n'ibyo nsigaye mbona muri iyi minsi bitwa ko ngiye nabishyize mu mvugo imwe ndabyita mbyita ngo nitunga ca n'umugore mwiza nsigaye mbona ariko rero nawuze kumbwira iryo jambo hano ari kuwi nararyumvishije urikoresha cyane nibyo ngiye naje gusanga yabangiye iyo mfashe ikintu ndagiclassifya nkahita nyihereza izina kugira ngo sinkajye nyine wabihereye kuki se mbabarira nanjye ikintu nabihereho ni iki nitegereje muri iminsi ikintu kitwa ngo ni abantu bose bitwa ngo naba creators cyangwa se abagiye bashinga ama YouTube benshi n'abagore bubatse bamwe na bamwe bafite n'abagabo babahanze benshi n'abagore ushobora gusanga no gukanagira mu ishusho kuba byaragiye bigoranye ugasanga nabo ushobora gusanga n'urangije turonko mi cyangwa se warangije nibura isegonderi babarirwa ku kaza kugira bukomeretse ariko oya bihangane nge mvugiraho urumva ninze wowe nibwo nzabivuga neza ubona ugasanga ni umugore mwiza yagize imana bara n'uwo mugabo ufite amafaranga aramuryoshya bwa buzima atigeze abamo wenda mu bukumi bwe ariko bwenjo yingira umunsi kuri YouTube nkabona ko rero ashaka kuba haturuka ya mashyari ushaka gusanga wenda we SP wenda niba wowe byo ufite akandi kazi ukora kagutunze wenda bino wenda ni extra iki nibi birantunze byose mbikora nk'umurimo ariko hari undi utunzwe no kuba agomba kuba yicaye kuri YouTube yego none se byo ntibimwinjirize rega akaba bivamo icyo kibazo cyo kuvuga ngo wowe uraje kuri YouTube arabonye arabona urimo gutwika cyangwa se we wowe urabona ko arimo gutwika abagore ngo bagira utuntu tw'amashyari buriya uko byagenda ntabwo ari abagore gusa ntabwo ari abagore gusa ntabwo muri iyi mihanda turimo ishyari rifitwe n'abagore gusa n'abagabo bararifite yego ni ukuvuga ngo kuba umugore mwiza yaza gutwika kuri kamera ubwo nibwo buryo bwe yabonye nubwo bwiza bwe niba yabukoresheje bukamugaburira ntacyo bitwaye urumva niba yabonye ashoboye kuza gutwika akajya hariya akisiga akabyerekana kuri kamera cyangwa se akambara ubusa akabyerekana kuri kamera cyangwa se agakora ibiki bikamugaburira bikamwinjiza bakamuhemba biruta kwirirwa yicaye mu rugo yego rwose nabyo ntacyo bitwaye nta kibazo mbibonamo ahubwo ubwo buryo urimo gutwika bigutera ishyari nubona undi watwitse nawe ngo bigutere ishyari kuko ishyari ni ishyano hari umuhanga we yavuze ngo w'umunyarwanda numvishe avuga ngo umuntu ufite ishyari burya yanaruka yego kubera ko iyo ugiriye ishyari umuntu uba wumva biriya bintu arimo gukora byakabaye ibyawe wumva ari byo byawe ukumva nibyo byawe uko ukuntu wumva nibyo byawe rero bishobora gutuma uhita ujya gushaka ikintu kibukuraho kugira ngo ugumane bya bindi niyo mpamvu bavuga burya ngo umuntu ugira ishyari yanakica hanyuma rero kugira ishyari unakennye noneho umuntu ugirira ishyari ibijyanye no kuvuga ngo biriya bintu afite n'ibyanjye uriya waragatsindwa kuvuga ngo naveho biriya bisigarane njyewe
hanyuma rero icyo wambazaga cy'abagore ngo bari kuri YouTube cyane nibyo bashoboye uyu munsi ngo ngirinjiza ngo nabo ngo yaje ngo abumva ko agomba kwinjiza ngo kabona kubisa amezi atatu ngo ko mbona biri kujya byanga muhi urumva icya mbere cyo nabwira abantu kuza kuri YouTube ufushonje byo ntibyakunda kuko ntago bisaba kugira content nyinshi kandi nziza zituma abantu bakureba kuza rero uzikuje kuyora ntago biri bukunde kuko nyiri YouTube akuhemba ruko nawe wamwinjirije urumva ariko ikijyanye no kubufite content nziza rwa ntago abagore kuri YouTube bari kuri YouTube bose ntago bakufite content mbi ntago bafite content z'amatiku cyangwa z'ubugoryi ntago hangeru z'abagore bari kuri YouTube benshi bafite ama content meza kandi barebwa kandi bahembwa neza YouTube ihemba neza batunze bibatunze badafite n'umwanya wo kujya mu mwishya ngo barebe ngo espe yateguye ibiki ngo nange abe byo nkora kugira dukompete tujye mu ntambara kareka bikorera ibintu byabo bucece ni kimwe n'abagabo hari abagabo hanze hangaha basamye bahora bafite ibintu by'amatiku gusa byo kureba ngo muhire yakoze ibiki ese muhire kuki yakoze biriya kugira ngo akugirire ishyari gusa urumva hari nabandi bagabo bafite umurongo bubatse ibintu byabo bagendera kuri ibi bafite amahame y'ibyo bakora batuje kabisa batuje bakora ibintu byabo kabone niyo abandi bavuga wabatuje kabone niyo intambara zavuka mukajyaho mugasakuza akora ibintu byo akavuga ati no ibi bintu birangaburira ibi bintu birantunze uyu niwe murongo nahisemo ibindi abandi bavuga ntacyo mbyitayeho ntimukajye murebera rero mu jisho rimwe gusa ngo murebe ku bagore oya iyi mihanda iriho abagore iriho abagabo iriho abasore iriho inkumi iriho nabana Nujua na wana seba kwa chini tunu tukwa abijenda kusetza. Kandi binjiza mafranga menshi. Mamaza kujira wa subscribe menshi. Iri honda wa pastel. Tukitango wari mwenu. Mwazi minzisi wali nambara. Bamge ngo ni njajwa. Wani ngo biji za wachi. Mwana biti njajwa. Gusanyine njia wikio na shema ni chimi. Nuko izi na pastel. Iyo titire yonyine. Iyo titire yonyine. Yaka guteye kujiri binu bizima uhawana. Uvuga. Kuba witwa pastel. Nizina rifite agaciro nizina rya kaguteye kugira content nzima naho abadafite content nzima cyangwa bari mu bindi nabo buriye ntambara bari mu nizo kurwana no kwinjiza kandi barinjiza gusa icyo navuze kimwe gusa uwabahanagura hiryo zina bagasigara nayo biswe nabo bagasigara nayo biswe n'ababyeyi banyu ubundi mugakora mukinjiza nkuko muri mu mwinjiza ariko kwinjiriza ku izina pasteli kandi urimo usebye iryo zina dufite abapasteri beza muri iki gihugu b'intangarugero bafite iby'Imana yabahaye ngo bahabane bakoze byiza yego bahagarariye Imana mwisi kuko buri apasteri ntago nzi ibintu by'amadini cyane ariko ntekereza ko pasteri bishop n'abandi mazina nkayo ngayo padiri n'amazina abaha uburenganzira bwo gukora ibikorwa by'Imana mwisi iyo rero bifasha wowe ukabyinjiza mu gushaka umugati mu buryo bubi rwose iryo zina baba bakwiye kuri kwaka bigukoraho wa mugane wawe rero ntabwo iyi mihanda turimo yo gushakisha ari abantu bamwe gusa no nta n'ubibujijwe n'abanyepolitike rega bazaho abanyepolitike bazaho none se RBS si ikigo gikomeye cy'igihugu cyacu ntifite YouTube channel se kirayifite rwose kirayifite nkubwire n'ibindi bigo bikomeye se YouTube channel ntago rwose ari y'umuntu ntago ari y'abantu runaka kereka ahubwo abantu basigaye barakoze akantu k'agatsiko ko gushaka kugira abantu bakomeretsa mu bantu baje gushakishiriza kuri YouTube channel kubona hari abantu bigize karakajya he bigize ntakoreka Kutabaciyeho nibyakunda bigize abanyabwenge kurusha abandi kandi buri munyarwanda yaravuze ngo utoze ubwenge ashima ubwe utekereza ko uzi ubwenge kurusha abandi ariko baravuga ngo utoze ubwenge ashima ubwe bivuga ngo ubwo bwawe ushima ushobora gusanga bugaya babukurusha iyi mihanda turiho yo gushakisha rero twese uduhemba ntitumuze ariturije afite igitabo iyo wagiye hari ugasebya mugenzi wawe uburimo mwinjiriza we ariko wowe urimo uhomba kuko urimo urasebye inshuti yawe iyo wagiye hari ugakora ibiterekeranye ukaza n'ibintu by'amoko n'ibintu byishaka kugarura ibintu byababaje abanyarwanda byakomerekeje abanyarwanda wowe ugashaka kongera kubigarura ngo usenye sosiyete nyarwanda
urimo urinjiriza umuntu tutazi ariko urimo urasenya societe yawe uvukamo urahura uvuga ibintu biterekenyura tukabantu urazane ibintu byo narababaye cyane bazi iminsi mbone ibintu birimo bicika bigira gute umuntu muzima agafata ifoto y'umuntu y'umwana muzima urimo wiyubaka kayihuza n'umuntu ufite amateka mabi kugira ngo akunda musenye muri societe ntago bimeze n'ubwo bugome bw'indenga kamere yego nawe ufite uburyo ushakishamo umugati wawe ariko ushaka usenya umuntu cyangwa ugashaka ngo umuntu kandi niwe hoze uvuga ngo kandi nawe hari nuzano igeze kumva ngo yakoze avuga ati ngo ngiye nazamuye ngo ngufite n'ubushobozi bwo kunya nkamusubizaho namukuye ariko se reka dushime imana kwa muzamuye reka tunagushimire kwa muzamuye ariko sura mu manura ngo bigende gute niba warakoze igikorwa cyo kuzamura umuntu rwose bishimirwe rega ntago ari ngombwa ngo n'uwo muntu azamuye gushimire rega ntago dukora ibintu byiza ngo dushimwe n'abasha abantu ko nabonye bahindutse ni gaki cyane rega nkubwire muhimbi kubwire nshuti yanjye ni gaki cyane uzakora ibintu ngo abantu bagushime yego ni gaki cyane uzakorera umuntu ikintu n'abantu baki cyane n'abantu bafite ubupfura butekereza ngo muhire yankoreye ikireka mushime ni bakeye bibagirwa vuba ahubwo buri hari ikintu abantu batazi iyo ukoze ikintu cyiza nawe uba wikoreye ariko uzi kuryama ukavuga ngo nakoreye umuntu ikintu cyiza gira n'ibitotsi nabyo ni byiza ugira ibutotsi bivuga ngo kuba wankoreye neza nawe wikoreye witegereza ko hari ubigushimira rero yego gushimirwa ni byiza nabyo abantu bakunda gushimwa ariko niba utabibonye byigucira ishati byituma ujya hariya ngo tukane byituma ushaka gusenya umuntu ngo nukore we wamuzamuye kuba waramuzamuye nibyo ariko amashimwe ushobora kutayabonera kuri we ukayabonera ku wundi muntu ubundi si byo ukora wowe bikagenda bikarebwa ugahembwa kuki utatekereza ngo ni amashimwe y'uwo nazamuye kuki utatekereza ngo ibi ni neza nagize ibi ngibi ni ibyiza n'umusaruro w'ibyiza nakoze ndimo nsaruro ahubwo ukumva washoze intambara gusa utazarwana sarwana ikintu gisekeje nuko bashoze izo ntambara muranazirwanira iyo ngiyo urumva ntimunaza ngo munazirwane nibura bigaragare ko munazishoboye nibura muvuge muti uru Rwanda rufite ibibazo ibi n'ibi reka mbafashe intambara nyirwane yego bakwambike rwose ugende urwane intambara runaka y'ibibazo dufite ariyo nokurwana ya karundura cyane urwane intambara y'ibibazo bimwe na bimwe igihugu gifite nushaka kuvuga uti mureke intambara ya yibitagenda neza mu buhinzi ni muyimpenyirwane rwose bakubwira bati ntacyo iki kikorwa gifaterwa n'ama intambara ufite imbaraga ushoboye kuvuga reka tuguhe igikorwa iki n'icyo kirwanemo izo mbaraga zawe urimo gukoresha kugira ngo uzite mu bidafite agaciro urwane intambara y'iki kintu hanyuma igihugu kizamuke ahubwo turaho turarwana intambara y'ibintu bidafatika y'ibintu bidafite agaciro twatangiye kwinjira mu bintu byo gusesezanya no gusebanya no ku tukana ku babyeyi atuka umuntu ku mubyeyi atanafite yabuze urumva ariko urashaka kumwibutsa ko yabuze umubyeyi ushaka kumwibutsa umuntu yifite agahinda kaho umubyeyi wari ariko wowe urimo urabizura kugira ngo ukunde umukomeretse gusa ntabwo ibyo ari ibintu biba bigoye cyane twe dutangiye tuganira wenda kuri iyi mihanda nk'uko nawe ujya ubyita ati nayije hari ariko yuzuye imishyara ariko harimo n'itundi tubazo cyangwa se harimo n'ibindi bintu nakwita ko biba birimo kuvugwaho n'abantu batandukanye ejo bundi hari inkuru yasohotse ndetse ni inkuru nakwita ko nayiteye agahinda cyangwa se y'ibyago kuri Pastor Mutesi wabuze umugabo we wari afitanye ubukwe muri uyu mwaka ndetse nyuma yaho haje kongera hagaruka izindi nkuru zitandukanye nazo nakwita ko zamucaga intege zivuga yuko umugabo yari afite abagore batatu biza gutangira nawe bagaruka kuri Mutesi bavuga yuko nawe ngo yari afite ngo abagabo batandukanye umugabo yarashyinguwe muhire kankubwire reka nguce mu ijambo nkubwire Mutesi ntacyo dupfana ariko ni umunyarwanda yego ni pasteur yego ni umugore mugenzi wanjye ni umubyeyi wabyaye ararera nyambwira abantu ahantu hose nakoze ibiganiro nabwiye abantu ngo ntago ngewe mvugira Mutesi kubera ko hari icyama njya numva ngo umuvuze neza ngo ubwo ngo bayamuhaye amafaranga simbizi niba yatanga nta kintu yampaye ariko ngewe mvugira Mutesi nk'umuntu wababaye nk'umuntu wakunze akabura uwakunda yego
abantu baba mwivugisha ibyo bintu mutera amabuye mutesi sinzi niba muri mwe bwa umuntu wigeze gukunda ngukunda umuntu wumva umuntu akurimo hanyuma nyuma umubure wenda ntanapfe umubure agenda ajye gukunda undi muntu wumva gahinda wagize hanyuma utekereze kuri mutesi wakunze umuntu hanyuma noneho umuntu agapfa yarafashe irembo yaramukunze akamwubahisha mu muryango abantu mwese mwagiye mwita kuvuga ngo ahe ngo mutesi ngo n'umugabo wa gatatu ngo n'umugabo wa kangahe ngo ari abandi ni afite uburenganzira bwo gushaka n'abagabo icumi ibyo mwiha kuvuga ngo ibyo ngibyo ngo kandi ni akuze ngo yabiretse gukura ni kise ngo arakuze mutesi ariko ngo nagomba gushaka arakuze se kuburyo dafite umutima wakunda umutima we waracuramye yarakuze umutima uracurama kuburyo atakunda Mutesi se n'umugore wambaye ikibengero ngo na byizagiriye ngo umugushaka abagabo neze ngo niba buze babiri batatu uyu munsi reka nkubwire muhe uyu munsi umugore wa mbere yakunanira ugashaka wa kabiri kandi bigakunda uyu munsi umugabo wa kabiri yakunanira ugashaka wa gatatu bigakunda uwa gatatu yakunanira ugashaka wa kane bigakunda kuko urushako ni Imana irutanga ko numva ari nk'abimwe bajya bavuga ngo ni bimwe bya ruto byo gukina amahirwe reka nkubwire oya ntagaru gukina amahirwe kuko uyu munsi nshaka kugukunda ukansesereza cyangwa se ukancegesha urukundo rwanjye ntirugende neza hagati yanjye nawe bigapfa nkakunda undi yego kuki se mwumva yakiyima amahirwe ariko ubundi kuki mwumva atakishima ngiye mfite ikibazo kubera iki mwumva mutese atakishima ngo arashaje ni nyina w'abanyoko se ngo yabakobwa arashaje se ni nyina w'abanyoko ngiye mwumva bare mumbwira ashaje ngo nabirekira abakobwa b'inkumi we ngo arashaje ngo ajye kurera abana Mutesi aracyafite amahirwe yo gukunda no gukundwa kuko arabikeneye urumva ntabwo arasaza afite imyaka ingahe se buriya buriya nk'iyo murebye umuntu Mutesi afite imyaka ingahe kandi se ntabakecuru se bashaka babaha keya ntabasaza se bashaka babaha keya gusaza ni iki se wa mugani hari umuntu wavuze ngo gusaza ni mu mutwe kandi koko gusaza ni mu mutwe niba yiyumva kumva akiri umujene yarambagizwa agatunga urugo ikibazo mufite ni kereka ibintu byose ni ukugerageza mwese se ntimubizi ko urugo ruryoha njye narwongera narwugiraho uracyari umusore niyo mpamvu buriya muba muvuga ariya magambo abenshi babivuga nta ngo mufite n'abafite ingo impamvu babivuga ni uko bagize amahirwe bicaye mu ngo zabo baremeje batuje urumva ariko umuntu wese udafite ikintu ahora agerageza ngo arebe ko yakibona kandi ntaho bibujijwe none se kuki abantu bumva Mutesi atashaka kuba rusagara yapfa ejo bundi ahubwo Imana imfashe ntazima amahirwe nundi azaza mukunda yongera ajye mu rukundo uko byukaga ngo kajya kwasabe ngo gukoreye ikiganiro ngo bira ngo ngo nukumushengerera ariko se bamushengerera iki ngo bira bintu ngo nubunyamaswa ngo nibibaho ngewe mpora nshimira Sabe warakoze watumye tumenye ko Mutesi yagize ibyago hanyuma natwe tumufata mu mugongo ku muntu ngo umugabo we ngo apfe ngo ahita ajya gutanga ikiganiro none se ubundi uretse bari bafite nimero ya Mutesi bamukurikira kuri WhatsApp no kuri IG wenda hanyuma abandi banyarwanda bari bumenye bate ko Mutesi yagize ibyago kandi ko abanyarwanda bakunda Mutesi ntago ari abafite nimero ze gusa kuba rero Sabe yaragiye kumusura akamuha ikiganiro akamubwira ati erega yari amaze iminsi avuye iwe no gukora ikiganiro amaze gutumira abantu yego amaze kuvuga ngo mfite ubukwe none se abantu bari kuzategereza ubukwe bakabura wenda abantu bavuga ngo yari bureke ngo hanyuma nyuma ngo y'urupfu ngo akazajya kuri kamera ngo akabwira abantu ko yapfushije nabiriya yakoze nta kosa ririmo kuba yaragiye kuri kamera akabwira abanyarwanda ati napfakaye yapfakaye nyine yapfushije umugabo wamukoye iyo umuntu yakoye aba ari umugabo wawe icyari gisigaye ni uko none se ntiwabonye invitasiyo nta kiganiro wabonye aho bashyizeho invitasiyo yabo yego iriya invitasiyo se yarayikozwe nimugoroba yakozwe ejo se abantu twagiye tureka gukomeretsa abantu rwose divorce umugabo yaramaze kuzifata byose byarangiye rero wenda sometimes ari ibintu dukora kugira ngo dushake amafaranga ariko tugakomeretsa abantu buriya abantu bose mwakomerekeje Mutesi muzamusaba imbabazi pe muzamusaba imbabazi kuko mwaramukomerekeje kandi cyokora hari ikintu ajya akunda kuvuga iyo yakoze ibiganiro akavuga ati
buriya nugira ibyago nibwo uzabona inshuti. Yego. Ibi byago Mutesi yagize ntekereza ko yabonye inshuti. Yabonye inshuti pe. Ariko afite n'umutima ukomeye. Erega ntago regereka nkubwire. Ntabwo waba uri Mutesi warubatse urugo rukanga ukabyara abana ukabarera bagakura. Wabonye ko yatangiye no gushyingira nubwo yashyingiwe yareze ariko nawe kurera umwana nabwo ni ukumubyara ukamukuza ngo upfe kubabazwa n'utuntu tuje. Kandi ikindi Mutesi arasenga. Reka nkubwire ikintu kizagufasha abantu nibakubabaza. Ntabwo nzi imyizerere yawe. Waba uri umusilamu, waba uri umukristo, waba wizera ibigirwamana, waba ugira gute, reka nkubwire. Umuntu nagukomeretsa uzajya imbere y'icyo wizera, kuko kwizera kurarema. Wabwira Imana ati Imana undwanirire, ngiye sindi bubibashe. Kimwe mu bintu kijya gifasha abantu kuva mu bigeragezo cyangwa guhangana n'ibyabananiye, ni ukubwira imyizere, kubwira uwo wizera, ukamubwira ngo Mana cyangwa se niba ari Allah cyangwa se niba ari iki, mfasha kuko ibintu ndabona ntabishoboye. Bitari ibyo wasara. Yego. Ego ko wakiruka nka ku gasozi cyangwa se kwambara ubusa abantu bakabona indi content. Byamunaniye noneho yaturubuye tumubonye mu muhanda yambaye ubusa. Urari icyo abantu baba bashaka. Ariko kubera ko uba ufite icyo uhamanya nacyo. Kandi ikindi cya kabiri, uriya mugore arimo ubwenge buriya abantu ntabwo babizi. Yari yiteguye ko ibi bintu byose bizamubaho. Yego. Uribuka ijambo yavuze kwa Sabe, yaravuze ati sinzi icyo muri bunyite. Nemewe kwitwa ibyo mushaka. Nemewe kwitwa icyo mushaka. Murantera amabuye uburyo mushaka. Uriya mugore ni umuhanga azi ubwenge. Hari abagore b'abahanga bazi ubwenge. Yari abizi ko mwese muri buhagurukire rimwe, mukamwita indaya, mukamwita iki. Niko byanagenze. Yari abyiteguye, niyo mpamvu ntacyo byamutwaye. Hari abagore b'abahanga cyane buriya muhi. Hari umugore muri iyi minsi wankoze ku mutima. Umugore wa Pastor Theo. Nta kiganiro yagiriye kwa Sabe. Sabe amubajije ngo ati mama wa Pastor ati ubwa mbere nkubonye warakuyemo impeta. Byagenze bite? Umugore uzi ko yasubije nyira ngo warakumvishije. Ati nayikuyemo ariko nta kintu nabivugaho. Yego. Uriya mugore ni umuhanga cyane. Ni umuhanga, namubonyemo ubuhanga bukomeye. Bivuze ngo ari kurambagizwa. Ariko reka. Yaravuze, wimuvugira ibyo atavuze. Yaravuze ngo nayikuyemo, ibyo ndumva ntacyo nabivugaho. Buriya mwese mwari mutegereje kuvuga ko ari buvuge ngo nayikuyemo nabonye fiance. Cyangwa nabonye umukunzi mushya. Kugira ngo mube mubonye content n'ibindi muri bugiyemo gusebanya. Mugende mujya kuzura ibintu bidahari. Yaradukikishije. Uriya mugore ni umuhanga. Hari abagore b'abahanga. Urumva? Hari abagore b'abahanga. Buri abagore basenga mujye mubitondera. Bafite ubundi bwenge. Bafite ubundi bwenge bavoma ahantu. Iyo aza kuba ari umugore w'umwasama yarekoza akavuga ati yati nayikuyemo dore murabibona ko ubu mwemerewe kumbaza izina cyangwa se nabonye unyita sheri niyo mpamvu nayikuyemo cyangwa se hari umuntu ndaryoshye. Hari umugore gabo turi mu rukundo yambwiye ngo kuramo impeta. Ibintu byinshi ubundi noneho kontenti zikaboneka ubungubu iyo ataganira mu bwenge. Mutesi aba yagiye ku ruhande twadukiriye umugore wa Theo. Ati ejo ndari umuntu twamubonanye. Umuhanga wa mugore we. Ejo ndi twakubonye ahagana hehe. Batangiye no kumushakira abagabo, batangiye kuvuga ko bamubonye yasohotse aha. Pasa runaka ni uri kumutereta. Ndakubwiye ngo warakoze kwiyimana wa mugore we. Ubu kontenti nshyashya yari kuba ari wowe. Yari kuba gutaramye. Mwese iyo Sabe yakoze ikiganiro mwirukankirayo. Nako twese nanjye nishyiremo. Nanjye mba nkanuye amaso. Nanjye nishyiremo. Twirukankirayo tuzi gushaka muri Sabe ibintu, ibyaha wagira ngo Sabe ni iki se. Ubu ngubu twari kuba dufite, ndakubwiza ukuri. Ubu tumerewe nabo, ubu turashonje. Murashonje kubera ko umugore wa Theo yabimye content. Urumva? Hari n'abashatse kubivuga ariko babuzemo ikintu. Njyenzarira nanyishe none. Babuzemo ikintu. Nawe uzona uwo ncamata. Mukora mushaka ibintu byacitse byayobye, ibiseba by'abantu kugira ngo mubone ama content yo gusebya abantu. Hari abantu b'abahanga rero bazi kwimana. Kera ngo habagaho igitaramo cyitwa ngo nibari kwimana u Rwanda no kujya ku musozi bakarasana ngo bakimana u Rwanda. Hari abagore bazi kwimana.
mona kimundi kimundi nakubwiye ngo buriya tuba dufite content yindi cyashyushye ngora watewo yavuze ko ari mu rukundo hanyima n'abacukumbuzi babandi bazi gusebanya bakajya gucukumbura aherutse gusohokana nande ninde mugabo ugiye cyane kumusura ni ibiki nibiki twaramubonye bakamubeshyera aratwite ariko yabacecekye ya yavuze ati nacyo navuga mu magambo meza cyane make umugore wuzuye ubuhanga n'ubwenge nuzuyemo n'ubwenge buturutse mu ijuru hanyuma rero na Pastor Mutesi mutera amabuye nawe yarafite ubuhanga ko yaravuze ati ndabizi ko muri bunyita ibyo mushaka yari yamaze kugera kuri mikro na kamera imbere ye arimo abwira abantu ati mpfushije umukunzi hanyuma amaze kuvuga ati ndapfakaye yongeraho ati ndabizi ko muri bunyita ibyo mushaka biriya ni ubuhanga abantu batazi batakitegereza ngo babone turangije rero twebwe tuba tubonye ingingo yo gucuruza turacuruza bivuga ko ibyo yakoze ntago byamutunguye hano gito ejo bundi nabonye ikibwirizo kwake arimo kubwiriza naraye mbonye ubukwe bw'umwana we yarijijwe n'amarira ya emosiyo yo gushyingira biraryoha ariko mu mutima we burarishimye ntabwo rero iyo biza kuba ari ibintu bimugwiririye nk'uko urupfu rwa rusagara rwamugwiririye byari kusiga bimushengabaje uko ntekereza ko buriya yashengabajwe no gupfusha umukunzi kuruta gushengabazwa natwe turi ku mihanda yego kuko twebwe aratumenyereye n'ubwa mbere se bamwanditse ariko ari ubwa mbere yarakomeye kandi ikindi cya kabiri ajya abona n'abandi banditse bandi azabona n'abandi kontenti zigusebanya zihora zivuga yabona wagira ngo agira cyapfana n'uriya wundi bitama amasharirene n'abagore buzuye ubwenge abo musharirene bo banza hazamo no gutwika byinshi cyane ngo ngeze muri etaje navuye muri nyaho hehe ntako se bitwaye iki rigara byishimira bizu wayinshyiramo ubungubu ngurebe naba ari imburu etaje wayintemuzamo aho ni kumwe se mushaka kujya muri etaje bitwaye iki se erega muntu akora birasubwa ishongoza ibyo ntabwo ari kwishongora ntabwo ari kwishongora ibyo avuga imana yarabimuhaye ahubwo ababyumva nibo bafite ikibazo kuki wowe ushaka kumva ibintu nabi none se niba umuntu yarabaye mu nzu mbi yarabaye mu buzima bubi akagira amahirwe imana ikabimuhaye ubuzima bwiza kuki atabyishimira se erega abantu bishima uburyo butandukanye buriya muhe niba wowe ubashije kwishimuka ukabiceceka wiga yishima akabivuga nibwo buryo bwe none se kutazajya kumwigisha kumera nkawe urarwana n'iki niba warabayeho uba mu nzu itari etaje cyangwa ukabaho ubuzima bubi uyu munsi ukaba uriho ubuzima bwiza sibyo ukaba wowe warabashije kubicece kugahangana n'ubwo buzima ukaba muri ubwo buzima bwiza it's up to you ariko wifata umwanya wo gusebya wabashije kubivuga niba yabashije kubivuga yamaze nibwo buryo yishimamo kandi ntabwo ngewe ntegetswe kwishima uburyo wowe wishima erega ikibyica byose ni uko ubuzima ubayemo ushaka ko aribwo mbamo kandi ntibyakunda ukubayeho ni wowe nuko managinga ibintu byawe ni wowe nange ibyanjye uko mbibamo nuko mbimanagenga ni ngewe uko mbyishimamo rero niba bikubabaza wamaze kuba mu masharine yaba muri etaje rwose nta kintu nta gitangaza kirimo niba yarabaye mu buzima bubi akajya bageze mu buzima bwiza akaba bwishimyemo wowe rero bibabaza babara bizashira ku buryo umuntu nakwita ngo wamamaza ubutumwa bwiza ariyo si ukwamamaza ubutumwa bwiza umupasiteri kuri ashobora kujya kuri kamera akishongora ati umurambona rwose ati n'ikibuno cyaraje atunsigaye ndi mwiza ati nayisigaye nireba rwose nkabona ndi niba hari igihe yirebaga akabona ntacyo ati ubu murandeba niba hari igihe yirebaga mu ndorerwamo akabona ni mubi ati mwambonye ariko karagafoto karakavideo ahubwo ngiye naramukunze uriya mugore rega nutikunda nta muntu uzagukunda ubwo isomo burayatanze ni irihe ni ukwikunda isomo yatanze ni uko ishimire mu byo urimo urumva ubabarire mu byo ubona bitagushimishije ati nanjye bandambagiza niba uri mu buzima ubona butagushimishije babara niba ubishoboye niwugera mu bugushimishije wishime none se buriya rero ikibazo dufite muherekanye kubwire kubera ubuzima twabayemo bubi abanyarwanda bubi bwo gupyinagizwa umuntu ntiyishime ngo bigaragare ngo umuntu anezerwe bigaragare ngo nugera ku bintu byishimiramo bigaragare tukaba mu buzima bwo guhora hariya
ushaka kuzamura umutwe abantu bagakubita ugasubira hasi, washaka kuzamura umutwe abantu bagakubita ugasubira hasi, bituma wazamutse akabivuga tumubonamo nk'icyaha. Mama Charlene nta kosa yakoze mu kuvuga ngo ubundi muri etage, mu kuvuga ngo ubundi umugore mwiza, mu kuvuga ngo ubundi umugore ufite ikibuno, arimo arireba akabona ariryoheye akurikije igihe yigeze kubamo kibi cyamubabaje mu nzu y'ibyumba bibiri. Hey, wowe rero niba bikubabaje wibyumva ariko ubundi hako ubundi wagenda ukayikodesha n'umufite genda nawe ukodesha uzane tuguze mpamagare utunge kamera nawe uryohe bitwaye ikise tukwereke uteka umureti. Gusa nyine igisekeje nuko nta uraduhamagara ngo atwereke ubuzima bubi arimo, hanyuma nyuma azanatwereke ubwiza yagezemo. Bose bacunga bageze mu bwiza akaba aribwo bagaragaza. Ariko icyiza nuko uwatanze ubuhamya akavuga ati jyewe nabaye muri ubu buzima bubi none ngiye mu bwiza. That's good. Urumva biriya se wagize ngo bituruka umuntu aragenda akabitoragura se reka biriya bituruka mu kubanza gukambya gahanga. Umuntu akambya gahanga kugira ngo agere kuri etaje nk'iriya, niba yaragakambije akayigeraho uyu munsi akaba ameze neza gahanga kakaba gasennye neza se birabatwara iki? Ariko ga amazi ashyushye cyane avanga nyine nzajya kumusura amashari nzaza kugusura pe urumva unyiyakirire muri etaje rega nako abantu bajye baniyaturiraho umugisha bavuga ati ndabizi neza ko nubwo mpanganye n'ibi bibazo ariko ejo bundi nzabivamo nge mu byiza. Aho kugira ngo duhore dukanuye maso dutegereje umuntu uri buvuge ibyiza yagezeho tukamutera amabuye. Kumbona abagore kuri mihanda bose kumbona abara ariko icyo kintu ngo abagore rero icyo kintu muyi nago nzacyumva kimwe namwe twere iki muvuga abagore nimuvuge ngo nimujye mushyira muri rusange n'abagabo barahari. Ubuse nta bagabo uzi bagura imodoka na mugabo uzi gura imodoka akuzuzamo esanse furutanka kirirwa azenguruka mihanda yose ahereza abantu siko kwishimira nyine ikintu aba yaguze ntabwo rero ibyishimo mukwiye kubirebera ku bagore gusa. Ibintu mpamvu ufite byo kuvuga ngo abagore akunda ibyo bintu biracyabaho wowe keka ari insoresore abandi bagore makaze bagaterekamo inyuma rega uba ugomba kwishimira iterambere ryawe akajyana agaparika akanywa agace akongera akagenda akanywa kandi ubwo umuntu wese iteye imbere agomba kubyishimira rega twabaye mu buzima butoroshye muhe uzaba ureba umunsi nagize icyo ibyo ngeraho uzabimenyeho mura nzishi umva ngewe nzacana n'amabuje nka tekeke mfungure champagne nyewe waba uri wenyine cyane. Ariko ubuzima umuntu yabayeho akambiye agahanga, akambiye agahanga, isi ntiyoroshye, icyo ugezeho uba ugomba kukishimira kandi bose bakabimenya. Wowe ubasha kukishimira rero bucece mu mutima wawe nta kibazo nawe ntitukugaya, ubwo nibwo buryo bwawe. Ariko ntuze kugaya ababyishimiye mu bundi buryo. Uvuze gucana buje no gukatakato, nibuka ngo kwejo ejo bundi ngo nuza Miss Aurore ngo yakoze ubukwe, ngo uwamufatiye amashusho ngo ni ex we. Eh Miss Aurore se yarongera ashaka. Ubu koko ex wanjye ashobora kuza. Yarongera ashaka? Eh. Wow. Umva ko abagore bari guhuza ibibazo bimwe. Yatanu uwa mbere byaranze, uwa kabiri batandukana bagiye gukorana ubukwe yamwambitse imeta. Ubundi yabonye undi. Erega nakubwiye ngo nta gihe amahirwe arangira. Iyo urugo rumwe rwanze. Ex wakaza ukavaringa. Ex atwaye iki? Akura baba baganira bate none se aba ex rega ntagara abanze kereka batandukanye nabe ntako se umuex wawe upfa kugerageza ntazakwinjirire mu rugo ngo mwongere mujye mu rukundo ariko kwa dacurwango kubera iki se ntago hajya acurwango ubuse abagore bose umukobwa wese warambagijwe bigapfa ntabane na wa wundi ahura na wa wundi bakongera bagahura aya ngo biranga ariyo ibyo byakunze ariko ngo nawe byakonyera kwa ibyo ni mu mutwe wancu tiwe. None se babaca inyuma abagabo babo bajya kubacana no kuba ex babo abagabo baca inyuma abagore babo bajya kuryamana n'aba ex babo abagore baca inyuma abagabo babo bajya kuryamana n'aba ex babo ariko biranashoboka ese yavana akajya Dubai cyane ubundi areba umuntu uri aho hafi nyine ubona ko ashoboye ibyo gucana inyuma byo reka nkubwire ibyo gucana inyuma byo iyo umuntu afite iyo ngeso ntago arebera ngo uyu ni runaka aya ngo ariko ngo kubagabo ngo nirari ngo kare ngo ndadashobora gushira hari no twakuranye ikiganiro avuga ati ngiye umugabo wanjye yabaye atanciye n'inyuma ngiye nababona ko afite n'ikibazo ubwo nuko abyumva umugabo wajya muca inyuma rwose ajya hera mu gitondo amuca inyuma ese ubundi agiye akagaruka aricyo bitwaye
kubantu nakubwiye ntago nizerera mu madini cyane ariko ku bantu bizera bibiliya gusambana ni cyaha yego urumva uretse na bibiliya kandi namategeko y'u Rwanda aravuga ngo guca inyuma uwo mwashakanye ntago byemewe nicyagenwa n'amategeko nicyaha kigutandukanye n'umugore wawe iyo ni divorce yihuse ubwo rero niba bibiliya ibuza ubusambanyi n'amategeko y'u Rwanda ikabuza ubusambanyi wenda mu itegeko nta rivuga ngo gusambana n'icyo ariko ibikora ibibuza mu bundi buryo urumva ariko mu magambo meza ubivuze wavuga ngo ni ugusambana n'icyaha niba rero amategeko abuza gusambana na bibiliya ikayibuza na sosiyete y'ubwayo nyarwanda ntabwo yemera ubusambanyi iyo umuntu yasambanye muri sosiyete aba yakoze ibikorwa bibi hanga ikibi ni ugufatwa buriya none se ko hari ikibi ni ugufatwa ikibi ni ugufatwa erega buriya rubanda erega imana ngo yaratubabariye kera wabikuye hese ibyo byose ngo imana yarababariye sirangirira bakomora imana yo kubabarira babarira ariko nyine irakubabarira ikagusaba kubireka ngira kicike ko n'imbabazi harya sha imana yo ni nyembabazi ibaye itari nyembabazi twashya tugashira twashira pe ninyembabazi ariko nanone se kubabarira uhora ubisubiramo wigire mfizi y'agasozi ngo imana ni nyembabazi cyangwa wigire umugore waciye ibintu ngo imana ni nyembabazi oya pe imana ni nyembabazi ariko bireke ubyihorere ntacyo byagutwara usanga umugore wawe cyangwa se usanga umugabo wawe abagore bose nabo umwami ariko naho tukiri kuri shaka ibyo bintu kandi reka nkubwire mu ngingo ndakubwira abasore muracyari abasore bakiri batoya ejo muzashaka mukagira ingo ibyo bintu mwishyizemo byo kuvanga abagore na ngo umugore ngo umwami abagore bose nabo umwami ibyo bintu ni imico mibi kandi buriya hari ikintu mutazi ubwonko twavutse dusanga ubu bwonko dutunze iyo ubugaburira burarya ibyo ubugaburira nuko nibyo bifata nukura wishyiramo rero ngo abagore bose nabo umwami sha n'uwawe ntago bizavamo umugore wawe ni umwe imana yakuremeye kuko rega buriya mu kuremwa k'umugabo bibiliya ivuga ko imana yamusinzirije ikamukuramo urubavu none se yagiye zikuramo imbavu ni urubavu ukuyemo urubavu none si by'uko abagore bose nako yes abagore bose ari ab'umwami ibyo byavuye imana yakuyemo urubavu niko batubwira imuremera umufasha ntabwo yigeze ikuramo imbavu ngo imuremere abafasha ibyo bintu rero twihaye byo kuvuga ngo abagore bose ni ab'umwami iyo ni imico mibi umugabo agira umugore umwe dukora muri isilamu bo imyemerere yabo ngo ushobora gutunga babiri kandi nabwo bagira kondisiyo kuba ubashije kubahaza bose mu buryo buri financial mu buryo bw'uburiri kubitaho bose ku buryo ntawe uri bube afite iyo ndi shyari muri isilamu kirazira kurongora umugore uzagirira mukeba w'ishyari ntabwo mbizi cyane njyewe nize mu basilamu najyaga njya kumviriza aho barimo kubyigisha aruva ariko icyo nzi cyo ni uko umugabo yaremewe umugore umwe hanyuma isilamu yo ikavuga ko niba ushaka umugore wa kabiri birashoboka umugore wa mbere ashobora kugira uburwayi butuma adakomeje kukubera umugore ashobora kuba atabyara ushaka abana ushobora kugira ibibazo byinshi ariko iyo ugiye gushaka umugore wa kabiri ugomba kuba n'uwa mbere bagomba bose kuzishima mu buryo bungana ubahenda ubwo umwe umuhenze yica mugenzi we niko bigenda abakeba kera niyose none se izi ntambara zose ubona ziba zavutse nizituvuga ko ari ngo ziba zaragiye zivamo abakeba ni ibibazo cyane uzi uko ibyo bintu bimeze nka histori jone nabonye ya wa muntu wo mu Bufaransa ya wa mwana ni video ye ngo imaze igihe yarasohotse cyangwa se ngo n'uwo mwana wakubise mushiki we aho ngo bivuga yuko ngo nyina yasangiraga ngo n'umukobwa w'umugabo nanjye nabyumvise sinibuka ikinyamakuru nabisomyeho nako YouTube channel nabibonyeho ko bivugwa ko umwana yasangiraga uriya muzungu ashobora kuba yari yatangiye no guteretaho hariya hanyuma
hanyuma umwana agatangira kugirana ibibazo na nyina ariko ushobora gusanga babeshye kubera ko twagiye twumva abantu baturanye nabo babanye nabo mu nkambi yaba mahama no nagari mahama ni gatsibo sangarama abantu babanye mu nkambi ko kuva na kera uriya mwana atigeze agira ubuzima buzima uriya mwana w'umukobwa ubundi ngo baramutotezaga n'ubundi baramukubitaga bivugwa ko badahuje se ngo ntabwo bahuje se ariko nigeze ariko di ngo the father azatubwire mu maspesi ajya akora yigeze kumuhururiza avuga ati mushaka umwana mbona numva n'abandi bariho bavuga bati mushaka umwana tube shuwa ko uwo mwana ameze neza muri iyi minsi bitaye ku bibazo byo gutukana bihari ariko wenda nibahuguka bazatubwira amaherezo y'uriya mukobwa se baramubonye babonye ari muzima ariga ko numvaga bavuga ngo ariga uriya mugongo se waje kuba muzima rwose ngo zifada nuhuguka uzongere uzabyiteho abatukana bo bihorere n'ubundi nta basanzwe bo batukana nari icyo yabikoraho nubwo nawe utoroshye mu gutukana ariko gutukana ni mu byerega gutukana ntacyo bimaze nta kintu bimaze usibye kujya hariya tugatukana noneho bikarangira muzanyemo gukomeretsanya muzanyemo ababyeyi banyu yaba bahari n'abadahari musubiye inyuma mu mateka mukongera mugashavura mukababara rimwe na rimwe mukongera mugazanamo no gusebya igihugu cyacu kuko buriyo mugiye mu gutukana mukajya mu bintu bya politike cyangwa se mukajya mu moko n'ibindi byinshi mubona mwagiyemo muba murimo musebya igihugu cyacu kandi namwe muba mwikomeretsa abikomeretsa muri rusange ese ngicyo nshaka kugira ngo nkubaze buriya si nk'amahano kubona uyu munsi ushobora gusanga umubyeyi yo gusangira umugabo n'umwana we burasa amahano mabi cyane ni amahano mabi cyane amahano mabi cyane kuko yaba ari we wakubyaye yaba atari we wakubyaye kuko nabo babyaye barabasangira tujye twumva ubuhamya rwose bw'abagabo b'ibigoryi cyangwa se nakita ngo ni iki birongorera abana babyaye kubera kunanirwa kwikontorora kubera ubusinzi n'ibindi nk'ibyo ni amahano cyane rero gusangira umugabo na nyoko ni amahano mabi cyane ni n'ishyano nonese bwo kubona noneho umugabo no w'imyaka 60 arongoye umukobwa w'imyaka 20 ibyo byo si ishyano byo benshi bakabyita ngo ni urukundo ngo ni rugira iyo njyewe mbifata mu buryo bubiri icya mbere uriya mwana ashobora kubikora kubera ubushobozi urumva yego kubera ubushobozi usibye ko amategeko y'u Rwanda umwana yemerera gusezerana n'ufite imyaka 21 ntabwo rero sigewe sindabibona sindabona aho umugabo w'imyaka 60 yashatse umwana w'imyaka 20 kuko nta nubwo kubasezeranya byakunda kereka iyo agize 21 ariko reka tuvuge nta kiyo amategeko yemera n'umugabo mukuru njyewe mbibona mu buryo bubiri icya mbere abenshi ni uburyo bw'imibereho avuga ati n'ubundi ndabona nzakenyuka nta kintu ndiho iki gisaza rero gifite amazu gifite ibimodoka gifite imitungo rimwe na rimwe abana be bose barize ntawe uzaza kumubaza ikereka nanjye mfatire hariya kamfatira n'ubundi ejo bundi azaba nangutse ugasanga gusa kenshi bene aba bakobwa usanga n'ubundi bafite ku ruhande uko bigenza tereka nanjye murindira simbateranye n'abasaza banyu ntago ari bose tereka murindira n'ubundi ataze kugira uvuga ngo espara duteranyije ntago mbateranyije n'abasaza banyu ntago ari mwese ariko abenshi urumva musaza nta kintu aba kibashije kandi uriya mwana nibwo aba akijya kugira amaraso ashyushye urumva rero abenshi aba yifitiye uburyo ari buze kwigenza ku ruhande kugira ngo ubuzima bukomeze hanyuma kiriya gisaza kigere imyaka giceho wa mwana asigara ameze neza kandi nabyo ni ubwenge abantu bararakaye hanyuma rero ahubwo ngewe ibyo mbona by'ishyano ntago ari umusaza washatse umwana ibyo mbona by'ishyano ni umusore washatse umukecuru nize byo urumva byo bitajya gusa n'ibyo bindi ibyo mbona umusore aravuga ati uyu mukecuru nangire kamusajishe neza urumva imyumvire yanjye ngewe ni uko mbyumva mbona amaburaburize wakabonye umusaza uri kumwe n'umugore w'umwana
ariko kubona umugore w'umukecuru uri kumwe n'umusore oya ariko mbona jewe ntazi muri iminsi rigahari nabyita ngo kintiterambere se cyangwa hari abama ushaka gusanga muri iminsi yarariye neza koko atarigeza ahura nibyo nibyo bibazo by'ubuzima cyangwa se byiki amafaranga yarakoreye akiri muto koko kameze neza ugasanga hari n'umukobwa ushaka gusanga wenda ufite nk'imyaka yenda nka 20 ugasanga ashaje kurusha wese rega buriya abahanga baravuze ngo gusaza ni mu mutwe kandi imyaka ni imibare yego urumva ushobora gusanga ushobora nka zari zari si mukuru ntakiri ntako zari so bona uyu munsi zaraje mu Rwanda mwese mwamutereta abasore mwese zari ni inkumi yes kubera ko yifashe neza n'umu sportif arya neza azi ku maintaining umubiri we ntago imyaka afite abayimukekera rwose ariko se wenda nuko kuvuga amazina y'abantu ntabibasha ariko ubona kubwira umwana w'umukobwa hano mu gihugu tuzi w'imyaka mike cyane ariko umeze nk'ufite imyaka 50 aha nibyo kubera iki anwe ibiyoga byinshi ntaruhuka ntarya neza ntakora siporo yari yibagiwe ntiyitaho niyagerageje ngo ariyitaho ubwo yirundurira mu nzoga ngo ubwo yitayeho ugasanga umuntu yarakobanye arangana nkanje kandi ari uruhinja wamureba isura ukabona ni umukecuru rwose kandi ni uruhinja rw'imyaka 22 23 imyinshi akaba ni 25 ugasanga abana bararangiye kubera iki yibera mu buzima buraho ntiyitayeho ntazi agaciro ke ntazi kuvuga ati reka mbese icyecuru ngano nacyo ni ugukaraba kisiga gusa iminsi yose ngo ihorere isange mva agahora yagiye agahora mu birori agahora mu nzoga nta mwanya agira wo kwitekerezaho ntashobora kuvuga ati reka njye gukora agasiporo umubiri wanjye uragakeneye ntashobora kuvuga ati reka nywa amazi menshi umubiri wanjye urayakeneye iyo agize inyota agotumira inzoga ntashobora kuvuga ati reka ndyame nduhuke ubwonko bwanjye burefreshinge nibura ngira ibindi bintu reka telefone aho ibisomye ahora uwo muntu rero nago bavuga ngo azasazira ku myaka ye reka agera n'igihe agakenyuka kubera iki wararyama agasinziruka usanga ngo yitabye imana arakenyuka nta muntu waba mu buzima bwo kutikunda no kutitaho ngo ageze imyaka ageze nk'imyaka mikuru ageze muri 80 muri 20 reka da abenshi tuzicwa no gukenyuka kubera iki ntitwitekerezaho ntituruhuka ntitufata umwanya ngo twikunde twiryohere twikunde uvuga ubuzima bwanjye reka mbwiteho reka nitekerezeho reka data duhora twagurutse noneho n'ubu buzima buriho butoroshye ugasanga tuzapfa dukenyutse nuko sinzira ugasanga byarangiye espere kare ugushimira byo byose wenda buriya iyo ubwiye benshi uriya ngo habwirwa benshi akumva bene byo kubera bagomba kuba barabumvishe oya mureke twikunde twiryohere kandi nubona wikunze ntukamutera amabuye nibwo buryo bwe nawe himba ubwawe twikunde tureke amatiku tureke inzangano tureke amashyari twubake igihugu mega zawe zikoresha ujya gushaka icyo urya cyakugirira akamaro cyane cyangwa se nujya kuri YouTube channel yanjye uze wumva uje gushakaho ikintu kizima nusanga nta kizima mfite wemerewe kunde kukajya kwa muhire kuko kwa muhire urasanga y'ibizima nawe nusanga nta bizima ujye ahandi ariko ntuzuje gusenya no gushaka kuzengereza abantu bibutsa ko nyamuneka mushobora no kujya ku Mbumbe TV Zako Mbumbe TV biganirwa muze twisekere wacu turaseka tukajya no mu byubaka tukanezerwa nta matiko biwacu twebwe aya amatiko naje mu byagukoraho byankoraho ariko nange nayagira ariko nivuga gutyo ese ko dutuzwe na matiko hagize unza na hitiko nange nago namuhereza da nayo hari zamu nange untikuyeho wende kiza cyazamo nabanza gutekereza kabiri ariko tikuryo nange urinzanyeho nakuzamura uramenye nusajye mu mateko oya ntago icyo ntazakora ni ukujya hari ngo ntukane njyewe muhire ntikuraho nzamushaka nshake n'abajyama benzi mbakugayire twicaye nkugaye mvuge nti muhire aranzengereje dore hanyuma birangire tubinywere turyoherwe tukunywere ati turakugaye tukugaye nuwanga tuguteza abakuru
Hamagara abantu bakuru tuvuge tuti uyu muhungu aratunarije. Umwana reka tumukubita akanya. Ariko ni gake cyane nzaza kuri kamera ngo nkutuke ngura akagira utura akagira utura akagira uteya. Nagaruko narezwe gyewe. Nagaruko. SP wakoze cyane turagushimiye. Yakoze cyane.